duhura nabyo, ubuzima ubayemo, ubuzima urimo ugeragerezwamo, ndagira ngo mubwire ntabwo ari impamvu yo gusohoka muri iyi nzira, ahubwo ni impamvu yo gutuma urushaho gukomera. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Ndagira ngo mubwire ngo komera, shikama, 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 kuko Imana niza gutabana abantu barimo bageragezwa. Imana niza kurengera intore zose zitakira ku manywa n'ijoro. Izareba abantu bari mu nzira, ntabwo izareba abantu bamaze kuyisohokamo. Rero ibyo ukora byose bikorere mu nzira. Imana dufashe kandi Imana tugire neza. Timoteyo wa 2:6-9 Pawulo yaravuze ngo Dema yaransigiriye kuko yakunze iby'iki gihe. Iyo usomye igitabo cy'umugenzi kikubwira mu Kristo n'ibyiringiro barimo bagenda bagera ahantu ngo bacukuraga izahabu, ngo barabahamagara ngo barabarembuza ngo nimuze, ngo murabona ifeza ku buntu, murabona izahabu mudatanze ibiguzi. Mu Kristo ngo abaza Byiringiro ngo aramubwira ngo reka tujye kureba. Byiringiro aramubwira ngo uretse no kujyayo no kurungurukayo ntabwo byemewe. Aramwanga impamvu kuri kiriya kirombe hariho imanga, umugenzi uhagaze ushaka kurunguruka ihita itibuka agahita agwamo. Aravuga ngo rurarwobo ngo rwishe abagenzi benshi. Aravuga ngo none rero ngwino dukomeze inzira. Torero bwoko bw'Imana, nimuze dukomeze inzira. Haleluya. Twe kwikura mu muryango w'abana b'Imana, twe kura mu bwihisho, twe kwikura ahantu dufitiye amahoro, twe kwikura ahantu hizewe. Hari igihe umuntu abatuye ahantu mu manegeka. Amanegeka no mu gihugu cyacu ntabwo byemeye kuhatura. Ntabwo Imana rero yemeye abantu batuye mu manegeka. Abantu batuye mu manegeka ni abantu bari mu gakiza batakarimo, ni abantu bari muri iyi nzira bateye umugongo igihugu bajyamo. Igitabo cy'umugenzi kiravuga ngo abasare b'i Burayi ngo ni abahanga, ngo bagashya ukabona ubwato burajya imbere, ariko ubu ngo bateye umugongo igihugu bajyamo. Muri kino gihe cya none abakristo benshi bagaragaza ko barimo bajya mu ijuru, bagaragaza izina ry'uko bariho, bagaragaza yuko bari mu nzu y'Imana, ariko imitima yabo idahari. Mu Kristo aramubwira